Bro nje wenda hano harimo abantu wenda bamwe twabanye muri showbiz guhera nko muri za 2009 za 2008 gutyo be tuziranye guhera nka 2009 yiga ari umunyeshuri muri kaminuza ubu se wabwira ngo wenda ndi bubone igikara mbone ko ari igikara gisa nk'icya Jackson mbone ko igikara gisa se ntago ntabiyoberwa ahubwo ikimunsi nsoza cyahise isomo ribari riri hano nta ntitukicare ku mitwe y'umuntu runaka naha ntago turi kuza ngo tumwambi ku busa ahubwo ikiba gihari no kuvuga ngo ese inirihe somo ya mbaye intoki eshatu cyase urutoki rumwe yatungaga abandi eshatu zimureba yabimenye basi ko natwe twagiye yadukoraga inkuru nyinshi wenda za affect imiryango yacu ariko tukabifata nk'ibi akatwumvisha ko ko as a journalist ukora inkuru nyine nka bya bindi bavugaga investigations inkuru zo ku investinga gukora investigation no kubishoramo yaravunikaga kaza za akavibutara kaza za y'umuntu runaka uyu munsi rero umuntu turi kuvuga ngo muri journalism baravuga ngo a big name always have a big news uyu munsi nta kuntu wabibuze Nose nimba warebuka bureba yambaye rinete yambaye ingofero ariko abamubonye niwe ese yavunitse yarari muri nubireba yarari muri atletisi wenda yarari gukora jogging wenda avunika yaranyereye wenda ari gukwiruka yambaye ingofero yambaye ibiki ese kuki yihishaga ibyo ngibyo nabyo nitumara kumenya impamvu ibyo bintu byose byabaye turamenya ngo wa muryango wacu turawusigasira gute kandi tutarebye cyatudahengamiye ahantu bitewe n'ubushuti wenda ngiye mfitanye nawe kuko abana video rege ibintu hano tubona twirirwa dukora cyangwa twirirwa twirirwamo abana bacu barabibona iyo babibonye rero hari umuntu urimo guhuha ese nturimo urimuhuha kuwo muntu ahubwo bikubite kugira ngo nejo azahinduke ko hari ibindi bagahindurwa n'iyi sosiyete kuko yabitwaye mu buryo buri bwo so biriya ntago biri so weird kwicara ukavuga ngo reka agafi kagaragara njye nkaroba nitwaje ibi kuko wenda abantu babaye hano mu abakobwa benshi bagiye bataka cyase hari abakobwa benshi baretse umuziki kubera iki umuntu ufite mikoro umuntu ufite uyu munsi platform aricara akavuga ngo nimba unkeneyeho hena tambika gira gutya uko abonye kandi ibyo bintu yamaze kugira gute ugira ngo byaba kabiri se gatatu atarakujugunya rega uyu munsi no wenda umwe nuko bari ari bakuru nibaza barira ese sirivi ntago wahindura uramudamaje ari tutse bigenda gutya na gutya bwo tuzasigara tuvuga ngo kimurakoze cyane Sirvi ndashaka kukubaza ntabwo njyewe nzi kuri Elisabe I'm not sure ariko nta side ifite ibingibi turi kwenjoyinga nk'icyamamare biri kuvugwa ko ndasubira nk'amagambo biravugwa I'm not sure ko ari we kuko ariko niba inkuru iriho igomba kuvuga so here's the thing Sirvi ntabwo uri buze ngo usigirize ngo uvuge ngo ni ibintu biri normale iyi nkuru irahita ibyutsa iriya nkuru y'ejo bundi irabyutsa iriya nkuru y'ejo bundi twabonye umugabo atabaza avuga ati birarangiye umugore baramuntwaye baramutwaye uwo nakunze uwo nihebeye baramujyanye nsigaye ndi uwandi ibyo twarabibonye Sirvi rero reka nkubaze uyu mudamu aje agatanga nawe opinion yakavuga ko yatwawe ya byo wabivugaho iki aya masaha yaba turi kubona byo wabivugaho iki umudamu wuhe uriya twabonye ariko umuterura bari kumubaza amazina akavuga ngo ntabwo erega nituvuga turi kuvuga kuri video ihari niba ubyibuka ibingibi senariyo ya mbere tujye tuvugisha ukuri njyewe nihamagariye Sabe arambwira ati reka ampa verifiyo ye
tara turazanga hatura mugurukana uyu nguyu uri kuvuga ngo naje gushaka abana bari kurepinga n'ibindi ngo arike kwiruka mu buzima bw'abandi uyu karara niba mubyibuka yagiye kuvuga umugabo yasha mutabaza aravuga ati mwabantu mwe ntimwari muhari ntago turimo ngo z'abandi erega kaze kubwire kese z'igitsina mu byamamare ntago zizarega kuvugwa the more you have money the more ushaka amabuno mashya iyo niyo reality niko kuri nizo nkuru ziba zihari so niwe wa mbere se iyo umugabo wabonye udufaranga abashaka niba afite umugore ubyibushye abashaka kunanutse urumva ibyo ngibyo ni reality ibi ngibi ntabwo uyu mugabo niba ariwe kuko I'm not sure ko ariwe siwe wa mbere ntarwo agiye kuba uwa nyuma kese mugende murebe n'igihe cy'abamara kidafite kese nk'izi ngizi zo gusambana demo ugize amafaranga ukarya ibyo kurya birimo proteine nyinshi demo bivuze ngo dusubire inyuma gato ntabwo umuntu uri buze gutanga igitekerezo cyangwa akaza kuvuga kuri iyi nkuru yiyibagije iyi ngiyi imaze iminsi yaraciye ibikuba aho ngaho urabona kugira ahubwo aho ari kumva yarira bamugize umusazi bavuga ko ari umugabo wabyuziye ngo umugore we bavuga ko ari umugabo wakubitaguriya mugore muri umuntu wa mugore arazavuga ko yamukubitaga amutegeka adashaka ko ajya gukora bavuga ati reka ntabwo ashaka ko njya gukora aragira ngo umugore asubire mu rugo yararenganye ni wa muntu baraza umugabo baramucucuma hano bamugira umusazi umugabo nta platform yari afite araceceka bamugira umusazi urakoze cyane ahangaha video aho ngo bizitwa kugira ngo urakurikira inkuru za mbere ubushize uyu mukobwa arabyina izi mbyino za gakondo urumva uko byagenze rero dusubire inyuma mu nkuru ho gato urabyibuka ko byavugwaga abantu muri kuzamuka mumeretse mbaha ijambo none mu kandi mwihangane ngiye kubaha ijambo Sirvi inkuru ya mbere niba ujya mu nkuru ya mbere ukareba inkuru ya mbere umugabo yari afite amakuru tuve inkuru imuzi tuve inkuru imuzi noneho uraza kumenya iby'iyi video n'impamvu iyi video ibaye akasa mutwe inkuru ya mbere yaje ivuga ko uyu mujene yifashe akamenya ko umukobwa w'umushuti umugore we afite ukuntu hari ukuntu n'iki n'iki akuruye asanga umuntu YouTube channel Sabe yatangiye kwakira abantu bakobwa ari kubakoresha ibiganiro bisanzwe bari gutanga testimony nk'impanga murabyibuka aravuga ati ariko ndebye ukuntu ikiganiro cyanyu cyarebwe muzagaruke abakobwa baragaruka nacyo kiro muribuka baraje barabyina bafite ukuntu babyina babyinye barasara ikiganiro kiragenda kiraboostinga kirarebwa cyane baravuga ati bya bintu biri seriye bagaruka ubwa kabiri kirongera kirarebwa Sabe aravuga ati muzi n'ibindi mwakire ku mafaranga mugaruke ababahaye amafaranga abakobwa baragaruka ubwa gatatu aravuga ati ko burahaye n'igitekerezo uramwakura YouTube channel yanyu kandi YouTube channel yabinjiriza ntibakoze YouTube channel bakoze YouTube channel icyakurikiye umugabo yabonye bimaze guhindura isura aravuga ati wa mugore ko nta kintu wamburanye izo YouTube cyane ugiye ugataha igicuku ngo umugore wanjye n'abana banjye guma hano umudamu aravuga ati n'ubundi kuva na cyane ntabwo ushaka ko nkora inkuru ziragenda birasara bibakasa mutwe noneho ahantu byaje guturikira Sirvi umudamu ngo agiye mu nama yo kubyina kuri Serena n'abagenzi be ni kuri Serena ni hehe sizana ngo bakajyaga mu nama umugabo afata imodoka uwe afata turavuga ibyavuzwe ariko uyu karara yaje akaba akasa mutwe karara bakamutera amabuye umugabo mukuza akurikiye umudamu we kwera afite amakuru ko atagiye kubyina ahubwo agiye guhura n'umujyanama mu ushaka kumukiza binyuze muri YouTube yaramukurikiye ngo bahurira kuri hotel pa yindi atari muri ya nama
bahahuriye Sabe ngo arirukanka urimo kumva yirukanse umugabo aragurukana n'umudamu we ngo baratongana aho ngaho ariko Sabe ngo arakwepa ariko amafoto yarasohotse Sabe ari kumanuka ku maiskari urimo kumva baravuga umuntu ahuye nundi kuri yaraje ngo kwari ngiye gukontrola YouTube cyane twari duhuye bisanzwe mugahorera kuri hoteli ibyo biratambuka inkuru iravugwa biratutumba biratutumba ari kuri ya mugabo ibiganiro byakozwe yagaragaye nk'umuntu mu budashobotse umudamu bibana ngombwa ko batandukana uruko kunyiba servi baratandukana barakwana baratandukana namakuru avuga ko ibyo byabaye batakibana wumve uyu munsi rero Save yarabyigaramye avuga ko reka ntibishoboka uyu munsi hagaragaye video bari kumwe ngo basimbutse impangu ntabwo zi niba ariwo I'm not sure kuri umuntu ari wowe mu maso yawe wabonye muri iriya video ku rupangu kandi wabonye umuntu ari hasi ni igiki kikubwiye ko yasimbutse impangu ariko se waburetse ibi na metre fungura mike yawe reka wenda nta ruhare I'm sorry kubivuga nta ruhare nzabigiramo ari na karara ntago muzi cyangwa se undi muntu wese ariko ndabizi neza ko wendi ari mu kirere ntibazabishyiraho ariko kugira ari kutangira n'igipangu nziko zabibona rega uyu munsi serivisi reka nkwere ngo ari mu kirere ntuzabibona I'm sorry wenda kubivuga nta yindi mpamvu nuko uyu munsi rega showbiz yacu iraryoshye nubwo mubona hari mumva ngo harimo amatiko ariko iraryoshye kubera iki kuko uyu munsi ntabwo inkuru urumva zigwe ziryoshye impamvu reka nkubwira ngo ziryoshye none zitaryoha ariko nosoje ngo tuye kuririmba Messi ngo yagarutse kandi atagarutse tutasi niba zanagaruka reka nko ziryoshye nyine reka nkubwire impamvu ngo ziraryoshye Sylvie uyu munsi turimo hano twigisha bibiri aba baberi bande bose ndabizi bahita bigendera abandi ariko uyu munsi kubera ko turi kuvuga ibintu irega ibi ni reality y'ubuzima nubwo tubyumva gut I'm so sorry wenda kubivuga gutyo ariko turimo hano tubwiriza ubutumwa haraho bibera iyi space Godfather bayashyizeho title y'intuza yiwe ukucya abantu nyine baza biraryoshye impamvu biryoshye ejo bazanyambara ejo bambare runaka kubera iki nudacunga nkuko yahoza bivuga nutarya proteine twatuboro yavuze ngo duhaguruka Godfather ngo tubure guhaguruka kubera ko uyu munsi dufite iki dufite abajene benshi wenda amafaranga yiyongera bo bakanongera iki reka mbivuge gutyo wenda uburofa cyangwa se ibindi bimwe mu byo bakora rero sinzi wenda nimva imvugo Imana izamfashe mbe mpari ariko imvugo izavuga wamaze kubona ko uriya muntu igipangu ari cyo yuriraga uza wenda nuko nta umuntu ataza hano ngo nabivuze ngo azi hano yambi ku muntu busa kuko nta nyungu yabyo ariko bamwe muri abo turi kuvuga baba baragiye babikora abandi uyu munsi wenda nuko bidashobora kugenda kuri Twitter urebe nk'inkuru yajyaga akora wenda mu myaka ya za 2012 n'iki kuba star zari inkuru n'ubundi zigamije kubicira ubuzima no kubambika ubusa ariko se nibura kucyo atica aravuge ngo nyandika ku Nyarwanda ngibe reka rero nangejeho bitazambaho nibikubaho nibibabaho hano tuzabivuga kubera iki hano hari abantu benshi bazi inkuru za Sabe uze kumbwira wenda nge inbox ngende nkwereka amatayito yazo wese umbwire ngo uyu bitaryoshye wa muntu wavugaga abandi nabi wa muntu wambikaga abandi nabo ubusa ese we ubusabwe nitububona dukomeze dushyiraho amakoma n'ibindi tuze turundeho nkuko nabikubwiye ngo aho mugabo wenda guya undarenzaho utwatsi ushyira aho ngaho metre nimba unenga ko hari ibyo yakoraga bibi kuki wowe uyu munsi nimba koze ibibi nawe ubigize histoire ni ukuvuga nawe you will be next ariko se uyu mugo ngewe rero no kumvanga iki reka nkubwire Sylvie bise gato ntabwo ndi kukumva Sylvie sindi gusobanukirwa Sylvie ikibi cyavuzwe ni iki ngewe izi ni inkuru ziri mwita rero no izi ni inkuru ziri mwitangaza makuru ni inkuru nuva ngo ntabwo ari ubwambere zivuzweho kize ibintu byaravuze igihugu cyo ibintu bibakasa mutwe uyu munsi biragarutse
njye cyo ndikuvuga ikimwe n'ikingiki tubyumvikane no I'm not sure ntanubwo uracagato ntanubwo chimangira ku yunguye ari we ntanubwo ndangahangira ariko biravuga mvure byo bango nimuze tu nimuze hano gato iyi video ngo bite nene gushiraho title mureke tubivimuze komeza metre Sylvie reka we namwibariza akabazo nk'umubyeyi ari umuntu wateye inda ntabwo naje nka Sylvie by'ububyeyi bivane hano ntacyo nta kibazo reka nkubaze nka Sylvie ari umuntu wateye inda umuntu wenda bikaza nkuko tujya tubyumva wenda nta mufashe cyangwa se ntibigende uko abishaka enyeye undi mugabo mugenzi we abo bantu turabakeneye cyangwa dukeneye kugira uwo tuvanamo akaba igishyimbo cy'injonjoro ndakaba igishyimbo kizima ndatekereza kuri njye amafuti n'amafuti ariko sinshaka ko Sylvie ntabwo reka nkubwiza ukuri ngo usabe ikintu kimwe iyi nkuru y'utarayikurikiye wambajije ikibazo ariko ntabwo wambajije mbere yo kumbaza yari hari umbaza niba narakurikiye inkuru za mbere Sylvie iyi nkuru rero reka nkubwire reka nkubwire yidisosiye kwanza mbere yuko uvuga kabanza ngusabe ukuntu wabonye video reka umva ngusabe ikintu kimwe simbirebe n'ibindi rero umva nkubwire ikintu kimwe iyi nkuru ni inkuru yabaye akasamutwe iyi ni inkuru yabaye akasunguyihwa uze kuyidefanda kuko ntabwo uzi ukuntu yatangiye ndi kudefanda inkuru sinyidefanda na gatoya hano harimo victime benshi hano harimo ba victime benshi madam urumva harimo ba victime barenze umwe iyi ni inkuru yakasamutwe niza kuba ari inkuru ya nyayo iyi ni inkuru iribuze kuba akasamutwe kuko ntabwo uzi ukuntu ku cyamamare hano harimo victime benshi ntabwo turi kwinjira mu miryango y'abantu hano harimo ba victime benshi madam urumva harimo ba victime barenze umwe iyi ni inkuru yakasamutwe niza kuba ari inkuru ya nyayo ni inkuru iribuze kuba akasamutwe kuko ntabwo uzi ukuri ku cyamamare ntabwo ndi kudefanda inkuru sinyidefanda na gatoya hano harimo victime benshi ntabwo turi kwinjira mu miryango y'abantu hano harimo ba victime benshi madam urumva harimo ba victime iyi ni inkuru yakasamutwe niza kuba ari inkuru ya nyayo iyi ni inkuru iribuze kuba akasamutwe kuko ntabwo uzi ukuri ku cyamamare metre ntabwo ndi kudefanda inkuru sinyidefanda na gatoya hano harimo victime benshi ntabwo turi kwinjira mu miryango y'abantu ba victime benshi madam urumva harimo ba victime barenze umwe iyi ni inkuru yakasamutwe niza kuba ari inkuru ya nyayo iyi ni inkuru iribuze kuba akasamutwe kuko ntabwo uzi ukuri ku cyamamare metre ntabwo ndi kudefanda hano harimo victime benshi ntabwo turi kwinjira mu miryango y'abantu hano harimo ba victime benshi madam urumva harimo ba victime barenze umwe iyi ni inkuru yakasamutwe niza kuba ari inkuru ya nyayo kuko ntabwo uzi ukuri ku cyamamare metre ntabwo ndi kudefanda inkuru sinyidefanda na gatoya hano harimo victime benshi ntabwo turi kwinjira mu miryango y'abantu hano harimo ba victime benshi madam urumva harimo ba victime barenze umwe yakasamutwe niza kuba ari inkuru ya nyayo iyi ni inkuru iribuze kuba akasamutwe kuko ntabwo uzi ukuri ku cyamamare metre ntabwo ndi kudefanda inkuru sinyidefanda na gatoya hano harimo victime benshi ntabwo turi kwinjira mu miryango y'abantu hano harimo urumva harimo ba victime barenze umwe iyi ni inkuru yakasamutwe niza kuba ari inkuru ya nyayo iyi ni inkuru iribuze kuba akasamutwe kuko ntabwo uzi ukuri ku cyamamare metre ntabwo ndi kudefanda inkuru sinyidefanda hano harimo victime benshi ntabwo turi kwinjira mu miryango y'abantu hano harimo ba victime benshi madam urumva harimo ba victime barenze umwe iyi ni inkuru yakasamutwe niza kuba ari inkuru ya nyayo iyi ni inkuru iribuze kuba uri ku cyamamare metre ntabwo ndi kudefanda inkuru sinyidefanda na gatoya hano harimo victime benshi ntabwo turi kwinjira mu miryango y'abantu hano harimo ba victime benshi madam urumva harimo ba victime barenze umwe iyi ni inkuru niza kuba ari inkuru ya nyayo iyi ni inkuru iribuze kuba akasamutwe kuko ntabwo uzi ukuri ku cyamamare metre ntabwo ndi kudefanda inkuru sinyidefanda na gatoya hano harimo victime benshi ntabwo turi kwinjira mu miryango y'abantu hano harimo ba victime benshi madam
harimo ba victime barenze umwe iyi ni inkuru yakasha mutwe niza kuba ari inkuru ya nyayo iyi ni inkuru ibuze kuba kasha kuko ntabwo uzuri ku cyamamare mbese harimo ba victime barenze umwe iyi ni inkuru yakasha mutwe niza kuba ari inkuru ya nyayo iyi ni inkuru ibuze kuba kasha kuko ntabwo uzuri
Yavunitse nawe n'abandi baravunika ntabwo cyari ikibazo. Ikibazo gihari ni iki? Sabe ni manga bongeye guhura bati ahubwo se hari itegeko ribabuza ariko se amakuru ntayuzi nta makuru yawuzi Sirvi itegeko rirahari Sirvi itegeko Sirvi rero wowe nange ndangize okay ndarangije mbere yuko konkludinga nayishatse kukakubwira nga okay aba my friend if you don't ntabwo bikunda following agenda namaze kuyishyiraho iyo video nshyashya imaze amasaha imaze iminota ine ikinga yirebe twagiye ntabwo uri butuyobye nongere nkore disclaimer ntabwo ndi mu buvugizi turi kuvuga breaking news iri gucaho mu mihanda nta buvugizi ndimo uramugabo azaje mu hey ikindi cya kabiri we
Okay. My friend, Sirvi, can you please tell me? Who are you? Could you get in the Kanombe? Kumutsi. Silenci. You know, you're coming to Mushaku to Shiramo. Nagomikunda. You just want to show a Kukora. No Kuba Sidim Yango, who got Fabi Sabge? I call it a Hugiri. Niom Ham, we generally could get in the age. Who are you? You have your own with a big name. Iba breaking news. We must. If you have a name, Saben Hamgari, Hamgari separate individual mu gihugu. Ni izina rizwi no kuwari we wese. Abajana nyazi nyakagira none naravuga. Nyakagira none. Rero nta ubwe ngo twabwo. No. Abizitanga. Ubwo twafunga kazi uriya ni cyamamare turi ego abari buze kwi ndene mu mbere yambaye ingofero ni cyamamare bibiri umwe ni umukirinete ubura turi net ngo umwe ni cyamamare nuri ni cyamamare uriya mukobwa ni umubyinnyi nakura mu mama barazwi ni umubyinnyi ni bari ko bavuga arazwi bitazajya nahantu ngo agire urumva ibingibi rero uri kuvuga okay Sylvie mu mutinge mwabanamwe mu mutinge Sylvie fata ijambo bon sasa ngewe ntabwo ndi muri showbiz ntabwo nashobora mureke mvuge mukomeze showbiz so kandi uzi iyo murimo murastopa umuntu buri kanya mushira akavuye mu mutwe ntavuge ukuntu ashaka kuvuga ibintu navugaga murebe ukuntu muformira I discussion yanyu maze gupicking utuntu mwagiye muvuga ariko rero urahindura ntabwo muvugiyemo maze checking your video nshizeho checking your video video iraza kugereza headline yo kuvuga eh ntabwo nzi gucheckinga nimo ndavuga reka ndanye nukuvuga okay ndashaka ko ntabwo ari kuvuga ndashaka ndatekereza ko mwa framinga ngira ngo abenumuloya araza kubabwira ibyo nshaka kuvuga mu framing gutyo nimba muvuga ko sabe nya ingo z'abandi nimba muvuga ko agenda create iryo jambo nta warivuze iryo jambo no I'm picking na bisasiye niko bavuga mu kinyarwanda ndi nagiye picking from the things murimo muravuga mwese sinza amazina yanyu muziko muwa mufite amazina ngo za J boy za J what nibiki I can't just J boy iryo sinaryize ntabwo napfa kuri fata so nukuvuga I picked from all your accusation or your thought or kubyita nkaba noneho ngiye gukonkludinga utya suppose ko ahereza abagore platform kugira ngo bavuge ibibazo byo bafite ahubwo nyuma hari benefit ngo ashaka gusenya abagabo babo ikintu cy'ambere mvanyemo nuko I may accuse, I'm not the accuser, whatever. I may say he's exploiting women, ni exploitation. I could exploit from munyungu runak, either with sexual and soit avec intention ziri sexuelle at the end, kiangwa intention zo kuba senyera noneho abari bubasigarira. Numvaga ko mwitabiriya bintu ariko mutabyisutyo ko muri bitangaza ese de bena koze kwishanga iravuze ariko muri bitangaza ariko ndimo ngaragira kuvuga no ntabwo za kubemerera muje mureka de bena koze kwishanga blo igihugu ntabwo kiziriye ubwete gato cyangwa imvugira mu bwete gato suko ari umumama suko papa wubatse kwishanga none tubonye undi yeyo sirivi ndabiyamye muri sirivi akariho karavuga navuga nashakaga kuvuga no gusubiramo no kurangiza ni mungupa nanjye ndigendere kubera muri kuri nje ndimo ndumva ko claim zira angaha zimwe I'm not seeing how they are backed up because initially numvaga ko hari abagore bakuru bakundanye n'umuntu witwa Sabe muri ibyo ngibyo njyewe simbona mukuru bakundanye
nimba ari nta wavoge wagiye mu rugo rw'undi ngo yica amategeko yo kuvogera abantu mu rugo nimba numvaga utyo ariko naba nibeshye n'ukuvuga ngiye numvaga ko umuntu mutaza kubera ko yakundanye n'umukobwa runaka kubera uwo mukobwa mareyo nyamanza ni malize sema pe ha tuko na kondane mutu ariko kutwumva nabi ntabwo tukubwira umuntu amabuye pike pike de triki sibe mudenda munasema okay ngiyeba nagiye numva nimwe mwambajije ukuntu narebye video ndimo ndababwira ukuntu nayibonye nk'umuntu uri net uribona ubwa mbere ngiye nabonye umuntu waguye rero ntabwo ibyo byo kumbwira ngo yasimbukaga igipangu ngo avunika amaguru ngiye sinabibonye muri video so ntabwo mwabinyumvisha kubera ko mufite le passe ngiyewe nta muntu uri buze kunyumvisha ibindi bitari byo kireka nuza na video umuntu ari gusimbuka nananguka nk'ukuntu metre yavuze ngo ntabwo uri bubone iyo mu kirere ngo ariko urabona iyo yatangiye ngiyewe rero ndi scientifique mutari mwanyereka iyo video bimwe asitabitika temo au killer uvuga nari mari nabonye asimbuka metre zaniriya zaniriya video ari muri tawe ari gusimbuka tawe simwache ni sembe rero gato metre zaniriya video ari mu kirere abanza arangize no I can't just finish like this metre yavuze uramwihorera is it because he's a man na journalist I don't know nimba ambajije ngiye ngo bakuvuga uri gutuma mvuga kirasakisha munani kupe umva please just give me few minutes I finish or I go ngiyewe mureke ibitekerezo byanjye mbishire ukuntu bimeze ku cya video ngiye na concluding ongea metre nyamanza kwanza ngiye kuri video na concluding mvuga ko ntabwo yandi kandi numvaga ko as a community of Rwanda sinavuze ko mutari mudafite umutima ako navuze ko I would have expected people to feel that hari umuntu waguye sinabibonye peut-être ni kubera mwebwe muzi le passé iyo ngiyewe peut-être ntazi ikindi cyo kuvuga gusenya mago y'abantu nta sabe simuzi nabo bantu simbazi pe nuko kireke iyo haza umuntu umbwira ko yahari umwana yafashe ku ngufu abo bakobwa ndatekereza ko ari bakuru babumvikanye kandi it's normal that a woman feels love another man sinumva kubera iki story y'impanga mwayigize don't have the right to have other relations bashaka gukundana n'abandi bantu however nimba ukuntu abantu benshi bari kugenda bavuga nuko uvuga if intentionally sabe asanzwe akora biriya bintu byo guhereza abagore platform by exposing abagabo babo kandi maybe batagombaga kuba expose that is wrong it means he's using his channel to do things which are wrong maybe I wouldn't say they are crime sinzi abenuri bivuge ariko nimba bahereza platform bakavuga ibyo kugira gusa ngo either same abona ama views cyangwa ibintu runaka that is wrong niyo mpamvu nashatse kubabwira le terme exploitation c'est dans le sens yo kuvuga ari kuba exploiter for an end that end may be because he wants views that end may be because he want to be seen nk'umuntu uri compassionate ushaka gufasha abagore cyangwa it may be kubyo mwavuze ko ari gusenya amagoro y'abandi akabahereza platform bika endinga it means that submit is wrong his platform guhereza abagore babone ko yabafashije then he end up having another affair with them that is wrong kubera mwashakaga ko mbabwira ko sabe is wrong ntabwo nababwira icyo ntari nababwira ukuntu mwaje analisa nimba ari kuriya abikora murabizi kubera mwana mufollowingaga nuko uvuga ko ari wrong ahubwo in that case the twin or that woman is victim because sabe used his privilege umuntu ufite platform used his gutereta bariya abagore ni hariya tuvuga influence none hongiye gukontradize ibyo navuze ko nta mukobwa uri mu 18 uri hari ya Sabe yafashe ariko nabyo babyita gufata ku ngufu kubera yakoresheje izindi means yaramurusha ubwe to platform no kumuakompanya kugira ngo agere runaka so ibyo ngibyo mubyumve ko ngiyewe ntabwo ntanze conclusion kubera ko iya disinformation ntafite mu ntoki zanjye ariko ngiye kubyo mwavuze Sabe did wrong to use those girls bakore maybe ibintu batagombaga gukora ariko nawe afite mwinyungu ye iri izaba nyinshi kubera yabonye ama view nk'ukuntu mwabivuze amaze kubavugisha ubwa mbere n'ubwa kabiri n'ubwa gatatu ni ukuvuga he benefited monetary girls being in the platform but also if what you say is true ko yatangiye ku having an affair urumva ko those girls actually have been exploited also
ni ukuvuga ni GBV nayo muri make yabafashe nubwo bwose batari uretse gato yabari inyamabi no kurusha sabe kuki se wataba yaramuterese yaragiye akamwitse nazimera akavuga ariko navugaga if nimba rero iyo if ngiye nituza kubigenza gutyo turaza gufatwa ko bacukishije sabe kimero bakamuvana ku murongo w'ubunyanga mugayo bitewe n'ubura byose wabivuga uko byumva urumva rero ahangaha twumvikana ikintu kimwe nta cyakiri muri ibi bintu umuntu utaragenda ngo ajye kwicundeba ku muntu agende hagira umuntu umutera ababuye ndahangaha twe turi kuvuga inkuru ziriho ntahabwo ahangaha turi kuvuga ngo ariko nawe ntimuze mukoresha musipoze ibintu mutari kubona video muyana turi kuvuga ibiriho godfather hari video iyo video rero reka abantu bayanarize ntimuyishireho ibindi bintu bitari kugaragara uyanariza rero ubureke gato hari ikintu utari kumva uri kumva ko bari kubamba sabe no je le connais pas sabe kuki ahubwo n'izina ntiturivuge n'izina nkuko uyibona ute n'izina ry'umuntu ntiturivuge umuntu utamuzi iyi video ni yande oya ntukene no kumenya izina wowe wambajije ikibazo iyo video wayibonye mwiki ndagusubiza mwanga kubelieving nabonye umuntu waguye serivisi ya kuryama vishako serivisi ya kuryama iyo community mushaka ko tubaho tutavuga ntabwo ishoboka ntibaho wakoze cyane ushaka ko umuntu abonekere ushaka ko umuntu abonekere sibo urahari mwe muretse gato sibo urahari cyangwa waje ni kawe ntuzo mu karasi sibo ndahari ijambo ni ryawe unganira serivisi cyangwa uvuge amakuru ufite muri iyi ngira ngo ni breaking uretse ubundi kankwereke ubundi ni breaking news rekana niko breaking news kuko nta nkuru turi kuvugaho biravugwa ko uretse gako breaking news mwabimenye okay twagiye fata ijambo yes urakuze cyane gufata gusa niko no hejuru wanditse wibeshye wanditse ngo numuze ari okay ako urajye kuyinda nacyo gihe kino ngira ngo mbwire ni ibintu bitatu nagira ngo mbwire Sylvie kuri iriya video ari nk'akuntu abantu mureba filme umuntu akazaza filme igiye kurangira agashaka ko ibyo mwe muri kuvuga kwe nawe umwe muri ibintu bitewe filime mwayibonye ariko wazifatira aho bigeze ashaka kubaha komantere kugira ngo anabarushe kandi mwe mwayitangiye kimwe kiri ahangaha ni ibintu bitatu cyangwa ngo reka mbimbwire ibintu bitatu ni ugufasha Sylvie byisumbuyeho kimwe gihari nta kuntu byagwirirana ngo tujye gufata nk'umuntu utazi na situasiyo ye yari imeze mbere uriya mukobwa cyangwa uriya mudamu sorry uriya mudamu yisanga ihariya muri iriya video icyo ni kimwe yakisanga muri iriya video icyo ni kimwe ikindi kuki bihurira nuko bikagenda n'igihe kimwe yatangaje ngo ndarwaye bikabera mu gihe kimwe bigahita ikindi amakuru yabavuzweho mbere ukabihuza ukazwa bihuriza no muri iriya video hari ikintu bigwa kuko iyo video ntabwo igaragaza ngo uyu muntu avuye aha nano igaragaza umuntu wicaye bigaragara ko yahuye n'ikibazo ariko nyuma y'ibyo ngibyo uhuje kuvuga ngo ibyo wumvishe kuri sitori yabo kuki ahisanze muri kiriya gihe undi agatangaza icyo arwaye ikindi cya gatatu cya nyuma amaze iminsi wenda atari gukora na bariye no kuri cano yabo bari bamaze igihe batari gukora ibyo bintu bitatu bihuje ndumva umva bishatse kuvuga iki cyangwa serivisi nziza muravuga iriya kuko ariyo mwabonye ariko nababwiye mwitegure ariko nawe nagusaza abantu iyo nawe oya ntabwo ari gusaza abantu godfather reka oreka oya iri hese reka tubanze niyo uyu munsi niturumvikana nimburi yari we na Sylvie wenda byumve ureze Sylvie uje kuhakana ko atari we ureze urashinzwe ariko tubaye ntago oya Sylvie yavuze ngo nimuvugire ibi ari we ntabwo navuze ko ari we ngiye mwambiye comment oya ntabyo please I beg ntabwo navuze ko ari we ntabwo navuze ko atari we yavuze ngo turi hano nk'abantu dushinja sabe we are not here to accuse someone ariko turimo turavuga mwamwe muzi kureba na godfather niko introduction ntuza yiwe mwe muzi kureba mundebere neza mwabonye uri yari wa mugabo w'ikinyamakuru isimbi ariko se haleluya siko avuze godfather amaso yagiye kangerwa ayo maso eh kuko
twabajije noneho na uravuga ngo ese nimba ari nawe uri ni ikihe cyaha yakoze ko abantu bari hariya barengeje imyaka 18 wo twumvisha ko umuntu akagira gute akamupofoka akagira gute bikagenda gutya na gutya hasi hejuru bakanyerera wenda ahantu ikintu turi kwibaza ari nabyo sibavuze bari abantu ntago bari bambaye tennis de sport wenda ngo tuvuge ngo barabyutse mu ruke bajya gukorera sport hamwe wenda nk'abantu bakoze team imwe noneho I'm telling you biragaragara ko hari umuntu wari wagerageje kwihisha yambara ingofero yambara marinette ariko mu mboga nkeya nari nkeya jabo yariye turabona uyu muntu ameze nk'umuntu tujye tubona abaza abantu avuga ati se yo ati sambe hari gihe jo byaba bimeze neza wivugiye mu jabo ntabwo ndi bukumana na gukubura uyu munsi azama kurya se kwiyi mihanda ntaga inkuru ari ukimbwa yari y'umuntu ahubwe inkuru imbwa umuntu yari yimbwa ibyo ntibizabura kuvugwa nimba umuntu yari yimbwa biravugwa ariko imbwa nimba yari y'umuntu nti ibintu biri simbo ariko mutagatifu wa muntu uhera ku mugabo w'igikara umugabo ufite uruhara umugabo ufite amasunzu arijengereje abagore Kigali muze hano uka platform cyangwa se content zikabizo ngi ese nawe ese ibanza wibaze ngo ese yanyereye cyangwa se yaguye ku muntu ugenda atihisha atagwa ubundi nimba atarihishaga kuko wajye ubivuga ngo wenda uri amukobwa yujuje imye uri amugore yujuje ariko ari n'umudamu cyangwa se kuko ngira ngo ari mariye uri amugore nunareba ikiganza cy'umuntu uri hariya rega ni meta ya sabe nge ndayizi niriya muze kubireba ku kiganza niriya mugenda uyirebe neza kuri video ni meta yambaye alliance umuntu undi arimo aramukomakoma bari no kumubaza akamubaza bati se uyu ninde ubundi ati babajije abantu benshi kuko ubibona hari abantu benshi ariko impanga manager wayo yaguye n'undi yambaye impeta undi yatubwiye ko umugabo we ibyo yavugaga ko hari umusenyera ari ibinyoma uwo muntu nawe ibirega twese impamvu tuba tubivuga hano cyangwa se tuza tukicara natwe byatubayeho runaka arabivuga none ukaje uvuga uti maybe ngiye kuko nanyereye nkagwa uyu muntu akamvuga akaba ariwe unyandikaho kuko hari ntuza hari inkuru yerereje wenda I'm sorry to say sindi buvuga amazina ariko aravuze ngo ngwibaziye runaka bari abahanzi yayanditse 2016 ngwibaze runaka iyacika agakingirizo ka runaka na abahanzi bose kandi bari rero hari inkuru zagiye zivugwa nawe twe rero tugira aho turavuga ngo maybe uyu muntu kuko avuga inkuru mbi z'abandi ese uyu muntu ashobora kuba hari wenda hari nk'abagabo bavuga ko bashyukwa ndende bagira bate bitajya bimubaho uyu munsi rero nimba byamubayeho bikavugwa nose twebwe tuze hano tubure kuvuga ibintu uko biri cyangwa se tuvuga uko tubireba ariko we are not here to accuse someone ibintu biri hano no kuvuga ngo bebere uriya yaba ari we noneho nituzamenya ko ari we ibyo nabivuze ngo n'izindi zizagenda ziza hano na wa karara nimba ari karara yabivuze aravuga ati rega iriya ni video imwe nanjye nakubwiye iby'umuntu umumotari yampamagaye akanshyira ku ruhande akambwira ati rero ati ngwino hano nkwereke nta nubwo ari uriya mudamu bari kumwe n'undi we ufite ari kwigisha ibintu byo gukora rikasto aya kana mukoreshejeho ibiganiro ukuntu ariko abyukayo mu gitondo ese izo nama zo gucuruza rikasto wazikesha mu gitondo nawe ibyo umumotari niwe yenda ujya kumufotora nawe nibyaba yibajije rero hano uyu munsi ubwiye when someone had that big name inkuru zo zizaza iri wayizi he has a big name a big news uyu munsi inkuri hari niriya nibyo bintu byose twagiye dukombaye ninga tukarezamo tukavuga ngo ese babantu neje ashobora kuza rega akavuga ati ariko ubundi nge sinemerewe gutunga abagore babiri wenda ubisezerano n'undi wo ku ruhande ni urugero I'm sorry to say akaba wenda uriya yaramubengutswe cyangwa se afite uko
wenda uwo mu rugo uri aka ibyo ni ibintu hano abagabo benshi cyangwa se abaza hano tukavuga natwe biba byaratubayeho bakabivuga my dear wenda ntago tuje gukora revenge ariko ibyo ngibyo nange mumbwire uriya niwe ujye abandi urakoze cyane reka zoherekere ro Sylvie rero Sylvie kugira ngo mbere imva n'impano umva hano ariko yarafunitse cyane yasimbutse ahantu ndaza kuhabereka hari yaravunitse ibaze aho babajije ibaza ahantu bigeze babaza ngo ino ndebe ngo ni umugabo wawe what really ubwo ntabwo mbizi keretse niba Sabe yaradivurushije na Raisa ubwo nawe ukahora divorushije na Franco se kandi niyo divorce yawe yaba yarabaye ngo ino ndebe ntabwo wajya gusengera umugore mugenzi wawe tuvuga ko wenda umugabo yabaye mubi wowe ukabyara ndetse ujya no kugira uw'abandi mubi uri kwihimura uretse ko ntabwo ngiye kumuvugira ko sinanamuzi umugabo wawe nta na nimero ye ngira uzamubaze niba muvugana ariko muravuga ku wa gatanu ariko nanone ngo umuhungu niwe ujya kumureba umukobwa ntagajya ajya kumureba sinzi impamvu ku wa gatanu woherezayo umuhungu simbizi impamvu bagenze mwa bantu kandi sindimo ndabeshya ntabwo ndimo ndababeshya umugabo ngwino ndebe urabona umukobwa aba uriya mukuru we aba witwa hariya bamwita nde uriya ukunda kuvuga ngo kumavuta bamwita nde urajya ukuntu bamwita ahantu atuye bajya bakora ikiganiro nanjye ubwo niyo ibyo bintu byose byabereye noneho nawe ariko mana akabigasekwa nk'akeza noneho nawe simbizi neza ariko nawe ngo aryamana na nyiri inzu ngo aho hantu baragufunga ntabwo yari yagiye igisenyi dore ko igisenyi hose niho bajya iyo basenye iyo bahukanye hose niho bajya kwa Louise mukuru wawe ku niwe waba batanze gushaka niwe uzi iby'urushako niwe umenye ibyo amari nk'iremwe senda akaba n'abagira n'inama bakaba bamuhana bamunanira nkazagaba yabavugira kubera ko buriya wenda bamuha udufaranga simbizi ibyo ngibyo byo ariko ngewe Louise muzi nk'umuntu nabonaga nyine udakunda ibintu nyine by'amanyanga ariko ushobora kwibaza ko abantu batamugira inama abantu bavugana ari abantu bangahe bakabaye bamugira inama kimwe n'uko ubwo yaba atanumva ngino ndebe niho yamujyanye godfather uretse gatoya ndetse kubona gukina ntuzi ihangane ndaje arinjira kuko umukobwa urumva ntiyari ahari uriya mukobwa afite umwana umwe nawe ni mukuru yarigendeye hari umuntu w'i famiye wabo wamutwaye hanze oya aho ngaho niwe wibana nyine no aha ngaho uri kujya muri fiprive y'abantu twe tubwira inkuru y'icyamamare mu gufatanya icyaha we ariko se ntunshinje ibyo bitabyo byawe ariko wowe ntunshinje ibyaha ariko se kuki ibintu byo gushinjanya ibyaha ni ibiki se urumva ko ariwe udufatanya nawe icyaha ibi bintu ntabwo biri public ntabwo biri kuri yutube rero abantu bari mu Rwanda rero ntabwo muzajya mukora showbiz muzamukora iki kuri izi social media ubundi wagwanye mutinga mike nawe ntunyobye abe fata ijambo akanyumva urumva manzure tiri ijambo ryawe ntabwo ndetse ijambo ndaza bisobanura nk'uko ikibazo abizi babyuze umuntu abaye netre nakurikiye video ya Clarisse kuko ni breaking news Sabe is a big name rwose nk'uko bavuze kuri The Ben nawe ni ukumuvugaho nta exception ariko hari ukuntu bacengera
mu aho yanyuze umuryango uwo babakeka ko bahuye ugasanga harimo kurengera imbibi zo ku breaking news breaking news bitandukanye no kwattacking umuntu cyangwa gukura revenge hanyuma agasigara kandi ka ele pike ko yasimbutse no guhaguruka bikambananira wamwirukagaho kuki atamusanze aho ngaho ubundi aho ngaho byarangiye gute byatangiye ese niba haruho akumva umuntu aguye hasi ese yikanze ko bamwirukaho muri metro zingahe kugira ngo asimbukane igihunga namara kugwa hasi ambulance umuntu atamufashe bavuge ngo mfashe igisambo umva harimo haraburamo element nini cyane mu mategeko ariko oya ariko abe umuntu ashobora no wenda sabe yarari muri sport c'est ça hari n'igice bikiri kubura ariko gusimbukira hari ahantu ntabwo ari byiza wamwirukagaho ari hehe uta profise yamaze kuba igishenje gari kuri kuko video nayitegereje biragaragara pe cyane ariko ehe yasimbutse se ko tutabona ko yasimbutse aho ni aba yikanze nyikanze igicucu cyangwa yikanze mirindi nge mvuze ijambo igishenje gari no kuya arega ibyo byo vanga ngo wamwirukankanaga arega mujura ariko nkana wamwirukanze bibigitse ntago byaryoroshye komeza ibyo byo urumva rero haracyaburamo ibintu byinshi cyane ku buryo abantu basimbukira kuri iyo ngingo niba nayisimbukiraho bajya bagiramo utureserve twinshi cyane kuko niho hari abihindukira umuntu agahinduka umunyacyaha habayeho defamation habayeho na personal attack kuri privacy y'umuntu bavuze abavindimwe nabo bakobwa bavuga umudamu we bashyiramo n'abana bagiye kubareresha ni ibintu byinshi cyane muri iyo video y'uyu mukobwa yego hari nk'amakosa menshi cyane Murangira yaravuze ngo Dr. Murangira ngo hari abanyamategeko baza bashaka iyo amafemu n'ibiki ariko njye ntabwo mba muri barosi nta na hamwe mbarizwa mu by'amategeko ariko hari comment ubona ukumva ni byiza atari ukukeneye ko abantu bakuvuga cyangwa bakumenya ahubwo niba tuzareka abantu bakatakingana muri buriya buryo simbizi ariko urabona yuko harimo kumwatakinga cyane kandi hakiri ibintu bikiri ahubwo muhuze ibya mbere n'iby'ubungubu uko byaba byiza habayeho guhuza ibiganiro bya mbere ese nizihe ngingo nyamukuru abe akekwaho kuba yaba yari yabaye inshorekeye ibyo ngibyo rero tumenye sabe ni muntu ki tumenye ni umudamu ni muntu ki aho ngaho abantu babiganiraho aho ngaho rero uje mu kiganiro turimo neza imbere batagendeye gusa kuri iyo video babihuse ubundi ikindi kintu tubaza mbere yuko abantu babonyera video cyangwa abantu muze kudusobanurira iyi video ni yubu cyangwa iyi video niyo muri zasaga za kera ushobora gusanga iyi video wasanga n'iyi video ari yasabakira umunyeshuri muri kaminuza Butare ubundi iyi video ni iya ryari tukagaruka iyi video yasabe ari anga bivugwa ko hari ukuntu byo kuri hoteli n'iki byahuriranye cyangwa ni video zafashwe kera cyangwa n'icyo gizo sagazi izi video nibwo yafashwe tukaba tuyimenye nonaha tutaza kuyitya nonaha kandi video imaze iminsi ahubwo abantu mutubwire iyi video ni yaryari yasabe kugeza umutangabuhamya numvise wakwizerwa
ni wa mu metre ntuza ni metre na eh naso numvaga bihagazeho mase zisaha ko mbona igute zisaha se ko mbona zisa nyine ko so bayute ko ntuka tuvanye namaze nibyo bicheking neza ni yavuba isaha sa yambara muri ibyo ngo turi muri investigation akase waretse kareba man wituvanga icyo turi kubaza uburetse gato twebwe rero abantu babyumve neza ntabwo first of all ibyo reka nta cyasabe yakoze none se sabe we na n'uyu mukobwa uburetse gato we na sabe yari muri sport iriya mpanga ivuye mu masengesho byutinga mike yawe man iriya mpanga ivuye mu masengesho itabara nk'abandi bose bari bari kumwe ariko uyu munyamakuru kazi n'umunyamakuru karara ravuze ngo babajije umukobwa ngo se uyu ni umugabo wawe ngo yego ibyo ngibyo byo ntabwo tugiye kwinjira wasanga yera bekoze nk'umuntu wabonye umuntu bari baziranye ntabwo turi gushinja ikintu nge ntashaka kumva ko bari bavuye gusambana ndabamaganye ntimuze kwa cyuzinga ibintu mudafitiye gihamya byanashoboka ko bari bavuye muri shooting bijyana shoboka ko baravuye kuganira ibyo ngibyo icyo tugenda namaguru byaje ntabwo ibintu bikunda uretse gato kamanze somiye inkuru iriya video yafashwe retranti uku kwezi kuko bahamagaye umubyeyi uri mu ma uri mu bamutwaye kwa muganga niwe wabivuze turashize irechange image tariki 30 z'uku kwezi ariko barabihishiriye tukabimenya ubu so metre peza ndavuga abe hano uri metre wizina gusa dufite na metre wabyigiye mu wifite impamya mu mbyanda kumva eh arezi concluding ubundi tujye kwa metre w'igicupuri so eh sorry nababwira iki mugerageze muhuze ibyo bya mbere mu evidence koko zidashidikanywaho ntabwo dukeneye aho ngaho cyangwa se muvuga iyo video yageze kwisobanura neza n'abatangabuhamya babizi kurushaho nabo babivugeho ariko tubasigire akarizavuho kugira ngo bazahakane ikintu cyo umbwiye kimwe cyo muri iyi video umbwiye wa mugani iyi video ntabwo nakongera kuyiplayinga kuko ibyo umbwiye birumvika ababishaka bisanje so urakoze cyane tugarutse gatoya rero aha ngaha tugiye kuvuga muri ibi bintu bibiri Sylvie wiseka turi kuvuga kuri video bivugwa ko I'm not sure wasanga erekana AI none se amajwi yabamujije niyo ntiyavuze ko amajwi ye nayo baya ataraye wasanga ari AI wasanga bafashe ifoto ya Sabe bakacu mutwe bakayishyira kuri bari abantu bari hariya uri nabyo birashoboka rero turi biravugwa ko none se nakarara amine niriya mpanga ntabwo ari we iyi video mwe muri kuyireba nibiri kuvugwa ko iyi video bari basimbutse ariko se harako nabonye ari kuri ruhurura iri ari ruhurura ni gatiki arubaze fata ijambo Godfather manyanga nafite mutuye ko nibwo ni charginga phone ariko nje kubunganira kubyiriya video kuko nje nakurikiranye ikiganiro cyose bamagaye umu ushinzwe ubuzima muri ari muri Rwamara ni wasobanuye ko ira video yafashwe tariki 30 z'uku kwezi noneho ikindi mwenda mwibazagaho umuntu kiriya kiganiro uriya munyamakuru yibaje TC niyo bari bagiye gukorana ikiganiro kuri uriya munsi kuki icyo kiganiro kitasohotse icyo nacyo ni ikintu mugomba kwibaza ko uko abantu bakoranye ibiganiro kuma YouTube murabizi ko bisohoka kitasohotse na n'ubu ngubu kandi nyuma yaho Sabe yagiye asohora ibindi biganiro so nibyo bintu ngira nje kubunganiraho ngo ngo iki ongera ugasubire mu murakumvisha ra cyangwa ni ikinyarwanda numvisha neza nyine niba bari bagiye gukorana ikiganiro muri icyo gihe nyine izo tariki 30 kuki icyo kiganiro kitasohotse kandi none kambazi murashingira kuki cyangwa abantu barashingira kuki bavuga ko baravuye kwicundeba
byemeje ariko twece sofa ubungo bamakuru hari nayo gusimbuka igipanga ibyo barimo nago nta muntu numwe ubizi hari okay metre hano metre jado ni utubwiye ko aracyahari ko hari video uko kandi Sylvie ikiretse gato aya masanga ngiye kujya kuri side ya Sylvie reka namaze kubamenya ubungo ngomba kujya mba nk'indaya ya Amsterdam kugira ngo ngenda guma hano guma mute your mic Sylvie akavuga ati tubonye video y'umuntu uri mu muhanda wa murashingira kuki muvuga kuri ya muntu yaravuye gusambana cyangwa yaravuye muri mu gipango ko turi kureba video umuntu aryamye hasi yavunitse Sylvie making a sense uretse gato kuvunika kwa sabe bigize icyaha we ntiwavunika ngereka ngusobanure nyene kangusobanura ukuntu yamavuze yavuze ati umuntu hari umuntu sabe yinjiramo hari hari umuntu wamwandikiye message aramubwira ati sabe urakora iki muri icyo gipango urumva yaramwandikiye message ati urakora iki muri gipango wandikiye undi ninde uwo mugabo wandikiye sabe message amubonye muri icyo gipango ubwo sabe sero uburyo asokamo mu kubisobanura mama yavuze ati uriyamo iriya manga yashatse uburyo imusora muri icyo gipangu uburyo risanzwe bigenza anabwo yavuze ku bya hoteli uburyo amufashe gusoka muri hoteli imiryango y'inyuma aho ngaho koko nta wundi muryango wari uri inyuma kwari gusoka igipangu kuri main gate iyo main gate byari guhita bigaragara aha nari gusohoka so nibwo rero yese kuko mama yavuze ati izindi zibona ariko iri joro daranziwone uri mu maso y'iki kiganiro avuga ko yabanje gushaka kugerageza guca mu yindi miferege hirye biranga ngo izo video abantu bari kumbaza ko nazana Clara kuri space Clara dutangira space muze gusubira inyuma mu yuhamagaye kuri telefone yavuze Clara niwe wabanje iyi space ko abantu bari bakaje benshi Clara yasobanuye avuga ko hari nandi ma video afite ataraya ngaye Godfather so rero ibi muri kuvuga ngo Clara ntabwo nzamu Clara iyi space abantu baje mbere Clara niwe twatangiranye ikiganiro yaje arabisobanura kuko nyamubajije ushingira kuki uvuga ko uyu muntu ari sabe ko turi kuri umugabo yambariye amataratara Sylvie wabyumvishe mfite n'andi ma video niwe Sylvie wabyumvishe urakora comment so reka dukomeze Sylvie yakoze comment avuga ati ko umugore nakandare uwo nguwo uvuga ngo yakoze investigation ihambaye yango y'abantu njyewe nta ruhande mfite ndi muri showbiz twagiye metre mbere yuko dufata undi reka tumaze dufate buri mfura ni buri ki bugira imfura Rashid. Yes, Godfather. Ijambo ni ryawe. Urakoze cyane. Metre originali reka ari we mperaho aravuze ngo uriya muntu ngo bari yarasimbutse akagwa ngo izera kuko ngo wamwirukatsaga agombaga guhitaza. Wamwirukatsaga ashobora kuba yarabonye igihano ahaye sabe gihagije nubwo nanjye ntemeza ko ari we cyangwa atari we uwo ahaye igihano cyo kuvunika akabona ko gihagije akavuga ati reka ndekeraho icyo ni kimwe akabiri ku byo sirivitsaga ibaza nanjye turi kumwe kuba umuntu yabona video umuntu avunitse akajya kubihuza n'amateka nabyo ntibihura ariko nonono akazi izo coincidence zo guhita zihura n'uriya mugore nabyo ukabyibazaho ugashaka aho bihurira ukaba wakwemeza ikivugo icya gatatu uriya mugore wazanye iyi story uko bivuga we biraho uko bivuga we usangamo ibyaha pe iyo investigation Sylvie ari kuvuga bashoramo amafaranga yo kujya mu rugo rw'umuntu biremewe privacy y'umuntu mu rugo rwe kujya kumusanga ukajya ukajya gukurikirana umushyitsi wamusuye aho ni ikibazo ikindi n'uburyo agenda na ratinga mukuru we ngo ku Gisenyi umwana bamujyanye aho ngaho hari nibyo bibazo gusa ndasoreza kuri Jador uyu metre Jador uyu nguyu biragaragara ko ndamuzi ni umuhanzi kuva kera nawe arabigarukaho
we biragaragara ko afite ntuza nawe kuri Sabe nje kwihorera ukurikije umwanya afashe hano uburyo agenda muvugaho iki urumva ko ari akantu bafitanye akakabazo kabisa ashaka nayo kuza kugaragaza hanga nijuta bari ikibazo ariko ugiye ibyo kuri ya metre original uri aho umunyamategeko wavuga numva kiragihano cyo cyari gihagije umuntu ashobora kuvuga ati aravunitse nyina avunitse amaguru wundi ndajya kujya kubukurikirana njye kumuvuza njye kugira gute kubiriki niba avunitse natwara ibyo ngibyo birabaye rimwote birahagije saho urakoze cyane ndabakunda no kuva metere jado baguhaya ibyawe basesenguye amagambo uvuga nibyo nifo umuretse gato iyi niyo bita space my friend ntabwo ari nkahari biri ku mutima wawe ugaheza inguni bakakureka hano umuntu aragutega amatwi agusesengura akaza akagukubita ikibando ku munwa basesenguye umwanya wavuze basanze wowe wakoresheje amarangamutima na Sabe Umunyarwanda ukiri umuhanzi none uri gukoresha amarangamutima barakudikuye dukomeze isobanure ibyo bavuga nibyo hari ukuntu usabe ushaka inkoni ishyushye oya ntago ari byo kuko na ayo mavideo uri kuvuga ugendeye ku mavideo yandi wabonye exactly ayo mavideo ari he natangiye wenda murakoze kandi bigiri imfura bigiri na Sabe no umukorege wanjye kandi ntago navuga iyo mba nduvuga ngo wenda mfite ntuza wenda yo gukora revenge kuri we hari izindi video z'undi wa Kicukiro navuze nahoze mbivuga wari castor izo nizo nabonye zihuza niriya kuko iriya yo mbaze nk'imisi nkine ndumva narayibonye nko mu retro wa gutyo yuko kwezi noneho yafashe uduce ariko utwo duce duhuje kuko bigaragara ko n'uwamufoto yageze ari hasi uriya mu sister yaje nyuma yamubwiye ko nk'ahantu noneho we amanuka nabi kuko hameze nk'ahantu hari urugo rw'amabuye aramanuka rero agwa agusha kimwe noneho aragikuba bigaragara rero ko uwari watanze report yayitanze ngo kare ku mumama uhari ubundi bagombaga kubyira ngo ushinzwe umutekano babyira ushinzwe ubuzima baravuga bati ntimujya mu wa mustari runaka atajyaza ati mugende murebe noneho we ushinzwe ubuzima araza ntihaje wa wundi wareze byabo ndi bavuga ngo wari umukurikiranye ntago we yagize ntuza yo kumukurikirana atandasi yo kumukurikirana wa wundi bamaze kugira bahise bikanga amuyobora hamwe yamanukiraga amanuka nabi n'ubu video bw'ubucukuntu rero kuvuga ngo naza nkore revenge natangiye mbivuga cyase no kwaka ijambo byari biturutse kuri ntozo cya wa mubyeyi Sylvie waruri hano yavugaga ngo nirihe kosa rihari ko bari abantu bari mature enough uhereye ku mukobwa bakoreshaga amazina ngo uhereye kuri uriya mugabo nta cyaha cyangwa se ntacyo ndamubwira we are not here to accuse anyone ahubwo turi hano kuvugira ngo ese kuko Godfather yabivugaga we avuga ngo ibyo yakoze uriya mugore biremewe ibyo bintu kuki ukunda kuza ugashyigikira hano abadamu ati ibi niyo biba byarabaye ku mugore akaba ari we wenda wavunitse cyangwa wagize gute ntiwari kuza ubivuga ukundi noneho niho natsi ijambo ndavuga ngo nubwo tuvuga ngiye guca amazimwe nitwa kasa mutwe sibyo byose birambitse hasi zikamwe zitahanye twakimwe ahantu mwakomeje kunsengereza ngo ntabwo muri kuri ibyo ntuza nashyizeho nayishyizeho ubwo ntabwo mfollowinga niyo mpamvu hagati aho ngaho rero space ndayifunze urukumva ibingibi tugatwambere kuvuga ndaguhe ijambo uvuge mwe muretse
zibihinduye isura aro bazifata ijambo nkwereje ukuntu ngiye kubigenza no kuvuga ngo njyewe nge na wenda nuko abese agenda nari ngiye kumusapuze ikiganiro mu makleri yakoze kirimo revenge yarimo arakora revenge rwose byumvikanye kwa kwerekanya n'ibipapuro byuko bari abantu bimanga bamuteye amadepression nyine ibipapuro byo kwa muganga yabyerekanye kuri Faisal n'ibiki ibyo wenda byo iri revenge rwose abumvisha kiriya kiganiro babyumvisha ariko icyo na wenda nshaka ku gusa nkaho clearing aho nuko uriya muntu kuba abana mwamugeze bageze no mu rugo rwe yego harimo ibyo bavuze nyine by'urugo rwe by'uko yatandukanye n'umugabo ariko kuri ya seneho nago navuga ko binjiye mu rugo rwe kuko hari ahantu bahuriye naga ari mu rugo rw'uriya mugore babisobanuye ni mu rugo rwa mukuru we mukuru yari yagiye Gisenyi rero bahura kuko uriya mu mama uriya mpanga ngo atuye niba ari mu Kagarama simbizi rero bahuriye muri ghetto ya mukuru we nyine okay. Mutinga gatoya. Mutinga mike yawe. Murebe kuri dashboard. Ibintu binashanje imaji. Niko bimeze. Gahunda ukundi meze ibyo uvuze mbyise bihu. Niba baranahuye niba barasambanye baramaze ntabwo twebwe dufite ubushobozi bwo kontrolera uburyo abantu bakoresha ibitsina byabo. Ibi ngibi nuko injira mu buzima bw'abantu. Ariko rero ni mukande kuri dashboard murebe. Kuresha TikTok ukabutara hagira ngo uze urebe by'amaso yawe atarigeze babona ahangana naje gusanga kuvuga bigira ibyaha reka nkoresha ibimenyetso muze tugende niba udakoresha TikTok birakureba niba urebe ibyo tugiye kumanikaho hanyuma mbibutse ko mugende mu downloading icyo bita single connect Nimwe rukumbi ni company Single Connect ni application yakozwe n'umunyarwanda kazi utuye turi kujyana Single Connect ni company yakozwe n'umunyarwanda kazi utuye muri Canada muri Venezuela uyu Single Connect iyi application ifasha abantu kwinjira muri Venezuela cyane kwinjira muri relationship iyi ni application aho uidownloadinga wakoresha iPhone wabukoresha Android ukadownloadinga Single Connect ukagenda ugashyiramo identity cyangwa umwirondoro wawe umuntu uwo ari we wese waba uri mu diaspora waba uri umunyamahanga waba uri mu Rwanda Single Connect nimwe muri platform nziza zizewe ushobora kugeraho kandi ikagufasha kangusaba ikintu kimwe genda wandi we ya telefone I mean muri Apple Store cyangwa Play Store wandike mo Single Connect ndakubwiza ukuri uraza kunshimira nyuma nimwe muri platform ziteye ubwoba kandi zikomeje kubakira abatari bake turi kumwe mwacitswe space ndayifunze TikTok niho byabereye mukande kuri yo platform aho hejuru abantu mumfollowe mugere mukandeho duhurire kuri platform I mean kuri TikTok